uyu munsi tugiye kureba ubusobanuro bw'izina Sandrine. Ese izina Sandrine rikomoka mu ruhe rurimi? Ese abantu bitwa ba Sandrine ababyeyi babo baba baragendeye kuki kugira ngo babite ba Sandrine, cyangwa se baba bifuza ko ba Sandrine bazaba bameze bate mu gihe kizaza? Ese Sandrine ni iyihe mico ikunda kubaranga? Tuguhaye ikaze kuri Turatsinze wawe. Reka dutangire. Izina Sandrine rifite inkomoko mu rurimi rw'igifaransa, rikaba rituruka ku izina Alexandrine, naryo rifite isano n'izina Alexandra. Sandrine bivuga risobanura cyangwa se rivuga ko bisobanura umurinzi. Muri make izina Sandrine bisobanura umurinzi cyangwa se uwitangira abandi. Hashingiwe ku nkomoko yaryo mu izina rya Alexandra rikomoka ku kigereki Alexen cyangwa se kurinda, akongeraho Andros akaba ari umugabo. Rishobora no gusobanurwa nk'umuntu w'intwari kandi witangira abandi. Reka turebe noneho imico iranga amazina y'abitwa ba Sandrine. Abantu bitwa ba Sandrine bakunze kurangwa n'imico ikurikira. Bakunda kugira umuco wo kwitangira abantu ndetse n'urukundo. Abantu bakunda gufasha no kwita ku bandi, bakagira umutima mwiza. Ba Sandrine bakunda gutekereza mbere yo kuvuga cyangwa kugira icyo bakora, kandi bakagira uburyo bwihariye bwo gutanga inama nziza. Ba Sandrine kandi bagira ubushake bwo gutsinda. Ni abantu batinya gutsindwa, bagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo bagere ku byo biyemeje. Ba Sandrine kandi ni abantu badakunda gucika intege. Bakunda gukomera ku ntego zabo no gukomeza kwihatira kugera ku byiza. Ni ukuvuga ngo bagira icyo bita ubudacogora ndetse no kwihangana. Ba Sandrine kandi nibo bantu boroherera abandi, bagira impuhwe kandi bakemera kumva abandi mbere yo kubacira imanza. Ni ukuvuga ngo bagira ubworoherane ndetse no kugira ubuntu. Ba Sandrine kandi bagira ubunararibonye mu byo bavuga byose. Bakunze kugira amagambo meza, baraganira kandi barabana neza n'abandi. Bakunda kubana neza n'abandi. Ba Sandrine kandi bagira ibanga, ntago bihutira kuvuga. Ntibakunda kuvuga ibintu byose, bagira ibanga kandi barizerwa mu buzima bwabo bwa buri munsi. Reka turebe byibuze ibintu bitatu bakunda cyangwa se reka turebe ibintu bitatu byibuze bakunda, turebe n'ibindi bitatu batishimira abitwa ba Sandrine. Ba Sandrine bakunda amahoro n'ubwumvikane. Bakunda kuba ahantu hari ituze kandi hakora ku mutima. Icya kabiri, ba Sandrine bakunda iterambere. Bakunda no kwihugura. Ntibakunda gusigara inyuma. Bakora uko bashoboye kose ngo bakomeze gutera imbere mu buzima. Icya gatatu aricyo cya nyuma, bakunda kugira inshuti nziza. Ni abantu bahitamo inshuti babona ko zifite indangagaciro zimwe n'izabo. Reka turebe ibintu bitatu ba Sandrine badakunda. Ntibakunda akarengane. Sandrine niyihanganira akarengane.
ahora ashaka ko ibintu bikorwa mu kuri. Ikindi ntibakunda uburyarya. Ba Sandrine ntabwo bakunda umuntu ubeshya, umuntu ugira amanyanga. Ikindi ntibakunda umuntu ugira ubushinyaguzi. Banga abantu batari inyangamugayo cyangwa abakunda kwiyemera. Reka tujye ku kazi ndetse n'impano ba Sandrine bakunda kuba bibitseho cyangwa se impano bakunda kuba bafite cyangwa se akazi bakunda gukora. Ba Sandrine bakunze gutera imbere mu mirimo ijyanye n'ubuvugizi cyangwa se n'ubuyobozi. Ba Sandrine ni abantu bakunda kugira amahirwe cyane yo kuyobora. Bakunda kandi kuba abakorerabushake, abanyapolitike, imiryango ifasha ndetse n'ibindi bijyanye no gufasha ndetse n'ubuvugizi. Ba Sandrine kandi bakunze kuba abarimu cyangwa se abajyanama b'ubuzima n'imibereho myiza. Dusuhuje ba Sandrine bose b'abarimu muri rusange ndetse na ba Sandrine b'abajyanama, kuko bakunda kuba abarimu cyane ndetse n'abajyanama b'ubuzima. Ba Sandrine kandi bibitseho impano y'ubuhanzi. Bakunda kuririmba, gukina filime n'ibindi bifitanye isano n'ubuhanzi. Ba Sandrine kandi bakunda ubucuruzi. Bakunda guhanga udushya no gukorera abandi serivisi nziza. Ngaho nguko rero abitwa ba Sandrine, ese wowe mu bintu twavuze uremeranya natwe? Reka twubwire no ba Sandrine, iri zina muri rusange ni izina rifitanye isano n'ubwitange, urukundo n'imbaraga zo gukora ibyiza. Abarifite bakunze kurangwa no kwihangana, ubuntu no kwitangira abandi, bigatuma bakundwa n'abantu benshi. Iryo ni izina Sandrine. Twandikiye muri komenti utubwiye tugushakira ubusobanuro bw'izina ryawe cyangwa se irindi zina wumva ufitiye amatsiko, tukubwire amazina atandukanye. Ese wowe urumva twakubwira kuri he zina kuri uyu munsi cyangwa se ku kindi gihe gikurikiraho? Nyandikira muri komenti wandike izina gusa ndamenye icyo ushatse kuvuga. Naho jye ndi Turatsinze wawe. Reka tugaruke.